wanje rero natangiye gukorogana n'umugabo mfite amezi 3 nshatswe, ariko twahanganye nabyo turabyihanganira paka ejo bundi ndakeka mu kwa 11 mu kwa 12 nibwo hatangiye kubamo ibindi bintu nyine bisa nyine nk'ibikaze cyane mu rwego byagezaho bituma dutandukana. Njyewe ndi umumama w'abana 4. Natandukanye n'umugabo, niko nabivuze no muri kiriya kiganiro, nabivuze kuko bidateye ishema, sinabyiza, sinangombwa, sino kubirata, ariko bitewe n'akababaro n'agahinda n'uburyo umuntu amerewe bikaba ngombwa nyine kubivuga. So impamvu yatumye nkora kiriya kiganiro, njyewe namaze gutandukana n'umugabo mu buryo twatandukanyemo, ariko nabivuze ko nta ruhare nabigizemo kugira ngo dutandukane. Nyine byarabaye bumva ko ari ngombwa kunsezerera mu muryango wabo, ndanabyakira nawuvamo nk'uko babishakaga, ariko nshitse bitewe n'ibintu byabayeho ikanisa ritangira kubyinjiramo, bagera ahantu bantenga agiterera mu mwanda, niko mbibona, sinasubira kureba. Uri kumva? Arambwira ati nyafura ugende utubabarire uduhere umwana amahoro. Uwo ni umugabo wanje. Ugende uzashaka abandi bagabo, umwana wacu turakwinginze ugende umusige umuha amahoro. Uri kumva? Arambwira ati kandi aba bana ufite 4, uri kumva, bose tuzabapimisha ADN tumenye niba ari abacu, niba hari abamusaza wanje, ndabivuze, niba hari abarimo, uri kumva, niba hari abarimo nzabarerane na se, niba nta barimo uzabajane uko uzabona. Ekenjeye ku mazina yanje asanzwe, amazina yakavukire banyita Nyafranje. Sinzi niba ari ngombwa kuvuga umurara, ariko nabyo ntacyo bitwaye, ndi umwega, nkaba umwishwa w'abatware. Yego. Ati ndi umwega nkaba umwishwa w'abatware. Bari abatware bajya babeza? Bajya babeza cyane. Ntabwo mbizi, ariko niko mbyumva. Kiriya kiganiro kweri kiba gikoze, duhe nkuru yaho. Okay, murakoze cyane kumpa ijambo cyangwa se kuba waranshakishije. Kiriya kiganiro nagikoreshejwe n'agahinda n'umubabaro nari mfite muri njyewe, bitewe n'ibiri kumbaho cyangwa se n'ibyambayeho. Ikintu cyatumye nkora kiriya kiganiro ni ukubera ko kubaho umuntu atenze muri iki kinyejana ntabwo ari ibintu byoroshye, kubera ko turi mu kubona aho umuntu aryama agahita nyine akagenderamo, sibyo? Nanjye naravuze ati nimbireka nkakomeza nkabiceceka bikaguma nk'uko bimeze, ahari nanjye naje kugira ikibazo nk'icyo kubera ko bo bakoresheje ijambo bavuga ngo ngwerego ngo nanze umugabo, kandi mu gusohoka mu rugo ni famiye cyangwa se ni umuryango banyirukanye, babona ko atari ngombwa ko ngomba kuguma muri urwo rugo, so naje ndabyakira. Rero ikanisa kubizamo mu rwego rwo kuntenga, ibyo bintu byanteye agahinda binantera n'akababaro, kubona abandi bari gusenga kandi wari usanzwe uri umukirisitu cyangwa se uri umuririmbyi, abandi bakaja gusengukirirwa mu rugo, ni ibintu byambabaje cyane. Niyo mpamvu yatumye nkora kiriya kiganiro. Wavuze ati nahuye n'ibibazo mu rushako rwanjye, ndi umumama mfite abana 4, ariko muri ibyo bibazo biba ngombwa ko tudakomezanya n'umutware wanje. Urusengero runsaba ko nasubirana n'umutware, kandi nyine hari impamvu zazatumye tudakomezanya. Bavuga ko tudasubiranye n'umutware bagomba kuntenga. Ubu ngubu sindi kumwe n'umugabo kandi ndatenze. Okay, muraza kunyihanganira. Ngera amarangamutima ari hejuru cyane iyo ndi kuvugana n'abantu, sinzi impamvu, ariko nyine ndahangana, ndagerageza.
ntabwo ndi buvuge ibintu byose uko biri, ni nabyo bintu nza nirinda kubera ko ndi umubyeyi, mfite abana ngomba kurinda, mfite abana ngomba, sinzi ukuntu nabivugamo, ariko mu gushakwa sindi buvuge imyaka nashatswe mfite, urambabarira aho ngaho, gusa nashatswe 2015 mu kwezi kwa gatatu, ni ukuvuga nari ngize imyaka 11 mu rugo. So ibintu ntabwo nshaka kubivuga cyane, ibintu by'imiryango biragoye, kandi cyane cyane umuntu njewe uba afitiye abana, imba numva mfite ikintu kinini cyo guhomba, kandi nawe nshaka guhomba. Sinzi iryo jambo ndi gukoresha niba byumvikana. Noneho mu gukorogana nyine twagize ibyo dupfa, reka mbivuge gutyo. Umugabo yumva ko atari ngombwa ko dukomezanya cyangwa se tugumana, ahamagara famiye yanjye, ahamagara famiye yiwe, baravuga ati rero kubera ko nyafura tunaniye muri ibi n'ibi, ibo niko babyise, ndakoresha imvugo bakoresheje, murambabarira. Ahari abantu bahita bavuga ngo ari kuvuga, ari kwisebya, cyangwa se ibyo ni ibyanyu, murambabarira. Mbese ibi bintu byangejeje n'uburyo navuzwemo n'amagambo bambwiye n'ububabare mfite, byageze aho numva ko abantu, sinzi ukuntu nabisobanura, ariko iyo mbivuze gutyo simba nitaye ku buryo uri bubifate. Ndangize noneho baravuga ngo nyafura kubera iyi mpamvu n'ingi ntabwo tumushaka mu rugo rwacu, mugenda mu mujane. Uri kumva? Ikintu cya mbere uratekereza ni umugore w'abana 4, umumama. Uri kumva? Naravuze no muri kiriya kiganiro ndavuga nti ndakeka ko nta kintu nakoze kibi kiruta umugore uri mu rugo ubu nyine urutuyemo utarasenye. Uri kumva? Nta kintu nakoze kirenze uwagikoze akaba kiri mu rugo. Ariko naravuze natangajwe n'ahantu abantu b'ababyeyi bicara bakavuga ngo uyu muntu aratunaniye muri ubwo buryo. Ndakeka ko nta kintu cyatari nyine nakoze, njewe kuri njewe niko mbibona. Bahita bavuga ngo uyu mwana wanyu mugenda mu mujane, ni ukuvuga ngo umuryango wanjye uravuga ngo ntawe uri bumutware, ni nguma aho ngaho, nibarangiza bazaza batuganirize dusubirane. Ariko kubera ko nabonaga nta mpamvu ihari, mbese nta n'ikiri kungaragariza ko ngomba kuguma muri rwa rugo, n'ubundi kwa kunyanga kwari ukunyanga, kwa kuntuka kwari ukuntuka, mfata umwanzuro numva ko ari ngombwa ngomba kuja ahantu heza, abantu amahoro n'umutuzo, nkiberaho mu buzima bwanjye nabo nkabarekera ubuzima bwabo. So nuko nyine nuko twatandukanye, ariko ibyinshi nyine ibiri inyuma nibyo byinshi, ni nkako navuga n'ibyabiteye ni byinshi, n'ibyo naciyemo ni byinshi, usibye ko umuntu ari kwakurinda nyine kwirinda tu, ariko bitari ku giti cyawe uri kurinda niyenda sayidi y'abana. Babwiye nyine umuryango, ariko wa muntu wica agakiza araduhamagara, yaduhamagaye turi abafamiliye nyine, bakiye babanje 2 nanje. Uri kumva? Aravuga ati mwa bagore nza ntangazwa n'umugore ushobora, uri kumva, ushobora umugabo wiwe akagenda akaja mu cyaro akamuvunikira akamupfira akagira guteta, ariko umugabo yataha, uri kumva, umugore ntamwiteho, ntamufurire, ntamugaburire, ntagire gute. Tese muri abagore nyabaki? Uri kumva? Aravuga nti izo ntangazwa n'umugore wawe ufite abana 5 4, ariko umugore adashobora kuja mu gikoni ngo acumbire abana abatekera. Murambabarira nkoresha ayo magambo kubera ko niyo yakoreshejwe, niyenda niba haba harimo kuntuka, ariko reka nkoresha ayo magambo kubera ko yarambabaje. Aravuga ati ntangazwa n'umugore w'abana 4 udashobora kuja mu gikoni ngo acumbire abana bagatungwa n'ibiryo byo ku muhanda. Muri abagore nyabaki? Aravuga nti n'igitangaza ndi no kubabwira ucyo muri rusange, ariko uwo ndi kubwira ariyumva,
ariyizi n'uyu mugore ni nuko yavuze ngo n'uyu mugore ni Nyafura uri kumva aravuga ati Nyafura uri umuntu twicuza mu muryango wacu kuba tugufite Kesare aravuga ati Nyafura uri umuntu niba ubona unabyara nkaguhema nkagira ati ntabwo ari uko ngukunda pi uko tugukunda ahubwo ni nk'uko nafata ikintu nkagiterera mu mwanda aravuga ati nakoze ibishoboka byose kugira ngo mutandukane n'uyu mugabo wawe niyanze kumva atariko nzakora ibishoboka byose n'ubundi mutandukane ikintu nakoze nagize agahinda sinkavuga mu buryo bw'umuntu utakumva ntiyabyumva ikintu cya mbere naramubajije se niwe wabikubwiye arambwira ngo nuko mutonganye ngo aza kubimbwira akaza kuntora agahinda kiwe ikintu cya mbere nakoze nahamagaye musaza wiwe ndamubwira nti ko nari nzi ko mu rugo turi amahoro niyo dutonganye dushobora gutongana n'abandi ufite agahinda kangana gute mu buryo uja kugatura mushiki wawe ari kumva ahita ambwira ngo erego nyine ahita ambwira ngo se ngo ibyo ngo ninde ubikubwiye ndabaye ati ngo uyu mushiki wawe turi kumwe hano niwe ubimbwiye uri kumva icyakoze ikintu nahagurutse naramubwiye ati nari nsanzwe nkubaha nka mukuru wanje nkubashe cyane ariko aho bigeze ndi kumva warengereye uri kumva niba ndi ikintu mwicuza mu muryango wanyu sirazi mumbwire uri kumva ndamubwira ati icyakoze reka nkubwire uri umugore nkaba umugore niba ndamabyi nawe uri amabyi sawa unyita ibyo ushaka ndamubwira ati nari nsanzwe nkubashe ikintu wambwira